kibazo, turaho, turashima Imana. Oya, nta kibazo, abana baraho. Keza ni yego Mana, Keza ni ageze mu wa gatatu. Na bebe araho. Reka reka, nta kibazo. Uriya mugore se, uriya mugore wagize ngo andusha imbaraga, ko ari uko nuko mba niturije, ubundi ntandusha imbaraga cyangwa ubugome, kandi ubundi igihe sinkunda n'ibintu byo guhangana. Mpamagarira, mba nkupira gatoya, nkupira gatoya, mbanze nitaba uno mugore, ndabona mpamagaye. Oui mado, ngo iki? Ngo Keza agize ate? Ngo iki? Umva mado, utanzanaho ubwo bugoryi n'ubucucu, bitaba ari bwa burozi bwa Mana yanjye we. Fashe iyi telefone, wakintuwe nawe, byose si wowe bikoze ko kimeze, nta soni ubita kuyimuha ngo ayinywe, biba bigenze gutyo, wakigoryi, urabona utankoze. Icara hano, icara hano. Keza, mva Keza, Keza, iki wakigoryi? Ntumva hejuru. Keza, umva ma, umva, hoya, humura, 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 urakira. Keza, Keza, mu nda hari kukurya cyane, mu nda hari kukurya. Ngo iki? Ongera uvuga, abaye iki? Abaye iki umwana wanjye? Abaye iki? Keza. Abaye iki umwana wanjye? Keza. Keza, Keza, iki? Abaye iki? Ariko mpava iki? Ntacyo abaye, ariko nawe tuzi. Ngo iki? Ubaye iki? Ariko wakigoryi. Ngwino, ngwino hano. Ngo iki? Mbwira. Mama yarampaye, ngiye kuri Keza ahita anyiba. Ngo Keza ahita yinywa? Ubwo se bwa burozi bwawe, ubwo se bwa burozi bwawe, ubwo se bwa burozi bwawe, Mana y'isi nini we, arantekuye, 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 Mana! Nta kintu abaye, ariko Ngo iki? Nta kintu. Ubwo se bwa burozi bwawe, Nta kintu abaye. ubwo se bwa burozi bwawe. Keza ariko nta kintu. Mana we! Nta kintu abaye, ariko tuzi. Oya, umva Mana nkubwire we! Diya. Niko ke? Diya, Ke? umva nkubwire. Keza, ni unywa iyo ji nibwo uhise umera gutyo? Umva nkubwire. Urumva hameze gute? Mana we, ntabwo byumvikana, ntabwo byumvikana, ntabwo byumvikana, ntabwo byumvikana. Uramukurikira, uramukurikira. Ibintu amabanga yose arajya hanze. Guma, oya, amabanga ye wavuga, ibi icyo uvuga wacano. Ndabivuga. Uri ibi icyo uvuga, ariko Uraburutse, uraburutse, ni bwa nta kintu aba wakoze. Mana we, ndakwica, ndakwica, ndakwica none, ndakwica. Oya, nta kintu aba, nta kintu, nta kintu. Ayiwe, ndazibandwa, nzarageze yabane ku mwana. Nta kintu aba ndekura, nta kintu aba wacano, nta kintu aba. Yabane bikira barembera ku mwana. Nta kintu aba, ntabakore. Ari hariya ku meza mu kabati. Mana! Nta kintu uba. Ceceka, ko nta kintu ubona. Dore urabona utari kuneza mama wawe, nta soni, nta kintu uba, nta kintu. Ni gutya nanjye nari kuba. Tu, wari kuba iki washano? Ni gutya wari kuba, byose so wabiteye, so wabiteye, so wabiteye. Tu, washano. Amazi yanyu. Mana, ibi ni iki koko? Humura, nta kintu uba, nta kintu uba, humura ma, nta kintu uba, humura. Dore unteje mama, ibi byose biturutse kuri. Garuka hano washano, garuka hano, so garuka hano, ibi byose so bikoze. Garuka hano, ariko ngwino hano, cara aha ngaha, byose so bikoze, nta soni, nta soni, nta soni washano. Nta kintu aba, ariko nta kintu aba. Oya, genda, wemera ngo ntataba. Oya, oya, oya! We, wongera kunkora, wongera kunkora, umwana wawe nta kintu aba washano, ibi icyo uvuga ariko. Ndabivuga, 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 itonde. Nta kintu aba, ibi icyo uvuga, ibi icyo uvuga. Ndabivuga. Byose ntubyishime. Subiramo. Byose Ngo iki? Byose ubyishimira, nta soni. Yarampaye sime Keza. Ziba, ibi byose niyo biteye kigoryi. Ariko wa mugore we, ko mbona wigize umurozi, we wigize ibisi. Umwana wawe nta kibazo agira. Nta kibazo agira? Ntacyo. Anyweye ji ahita apfira muri uru rugo. None se ji, Wumva ko hanyuma wari ugizanyemo ibiki? Mugenzi we yamuhaye hariya, nari muhaye. Yarayimpaye ngo nyibe. Ariko ubundi urimo, kandi wa mugore, kandi wa mugore. Ndagukubita, byose niwo Iyi ubiteye. ji si we? Ariko Mana y'isi n'ijuru, ntabwo ari we yarayiduhaye? Hanyuma bigenda Yarayinywe, yaragiye kuyinywa uyu nguyu. Ntabwo ari jye wiyihaye uyu nguyu. Hanyuma yikuye hehe uyu nguyu? Ratake urakira, rata urakira. Arayinywa, hanyuma nimba ayinywa ari wowe uyimuhaye, urumva ibyo bintu None bimutera? Se njye hari ubwo mpaye Keza de ji? Njye hari ubwo- Ariko uyihaye umwana wayiha uwanjye. None se nari mubwiye ngo ayimuhe? Reka nkubwire rero, reka nkubwire, ndagiye, ariko ibi bintu ntabwo birangirira aha, nta nubwo biri burangire aha, nta nubwo bizarangirira hano. Ubu ngubu uko bigiye kugenda, worora inkoko norora agata. Reka nkubwire. None se umwana Nicyo wawe utarabona arakize? ngo arakize. Aya makara muhaye amurutsa, urabona umwana wanjye akize? Urabona umwana wanjye akize? Nta n'isoni, urabona akize? Itonde, itonde. Garuka hano, garuka hano. Niba ubwenge, umva, reka ngende, reka ngende, ariko worora agacana. Umva, ndakubwiye, ukamenya ibanga. Ibanga ntabwo wari Nta kintu mpaye umwana wawe. Umva, uretse, reka mujyane kwa muganga. Musigare mubaga. Cara aha ngaha. Byose ntabwo ari buteye, byose ntabwo ari buteye, ntabwo ari buteye, ntabwo ari buteye, ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe washyano. Byose urebe ibi utangiye kunkorera, uneza abantu. Uretse ndaje nkwereke, nzagukurikiza nyoko washyano tu. Ariko mama, ngo wagiye ko na data muhamagara yanga kumfata, ubu ngo ibi bintu ni ibiki? Umva amadobo, ariko waturutswe. Mbabarira, mbabarira, ibintu nkoreke umwana yasize muryamishije, ikajya kumuzanira umuti w'abantu, ko ntabwo njye namugezayo. Ya, mbabarira unyumve pe, mbabarira. Nkumva iki? Ariko koko ngo ikurira abana ikakurusha kurakara. Umva rero. Utinyuke. Ariko ntinyuke diya, nakugize nte ko Wangize? wankubise ukankubita hasi? Nigeze nkurwana? None ko buri Nakurwanira? None ko umwana wanjye wari umufitanye inda imwe y'abana, arangije arabigotomera, niwe wari ugiye Nyine mu gitabo ahubwo cy'iwawe. nyine igira hino tugane diya, mbabarira pe, mbabarira pe. Ikintu Oya, cyo kwigira reka nkubwire. hino. Oya diya, urabizi neza Aho guca ntabwo bugufi. naguhemukira nyine, ntabwo naguhemukira Diane. Urabona uzanye umujinya, reba ibintu nkoreye abantu, banyambaye, abantu banyuze Ari wowe, babibonye, ari urugo wowe. rwuzuye, sibyo? Urumva byose uhise uvuga amagambo menshi. Ari Sibyo? wowe, ari Rero, wowe. reka nkubwire diya, ndarebye mbona kwicara mu rugo, mbona nukuri ntabwo ndi bubishobore. None uje gukora Sibyo? iki? Ni ukuri- Uje gukora Oya, iki? Narinje kukubwira, reka mbabarira unyumve tuganire pe, mbabarira untege amatwi diya, urabizi neza ko Banza unyumve ikintu ngiye kukubwira. Nimba ushaka ko tuganira ibintu byose bikaba bizima, uramburiza umwana amafaranga yose amugendaho, ni wowe uyatanga, nimba ushaka ko ibintu byose biceceka. Ariko ibyo nta kibazo gihari, nta kibazo gihari rwose. Umwana umuti wose ushoboka turawushaka, ariko mbabarira unyumve. Ariko se Diya, ubundi wakora biri ukananirwa no kuvura? None se nyine ntega amatwi nkubwire diya. Rero biriya bintu ukuntu binagenze, nta ruhare mbifitemo pe. Uriya mwana yarema akina n'undi, urabizi iby'abana, urumva? Ariko nanjye sinzi ibi bintu natangiye nishoyemo, sinzi niba bizarangira neza. Kurangira neza, bigomba kurangira neza. Ikibazo ni ukuzana mu bugoryi. None se buriya future wari umwiciye iki? Ni ukuvuga ngo rero ndareba diya, ibisazi nta nubwo ari n'ibisazi. Reka nkubwire, uriya mwana arambangamiye. Erega uriya mwana arambangamiye. Nuko baca umugani ngo utabuze icyo abwita ubumera. Diya, wowe urabireba kuriya, ariko uriya mwana arambangamiye. Noneho bivuge Uzi ko ananteranya na se? Uzi ko ananteranya na se? Kuguteranya na se rero, wowe narakubwiye ngo None se twara urabona nzakora iki? Narakubwiye ngo twara ibintu gake gake, uri kumva? Twara ibintu gake gake. Nutwara ibintu gake gake nibwo ugenda ugera ku cyo ushaka. Rero, Wahubuka ukahereza umwana ibintu nka biriya. None se ko wayimuhereje Keza hari Na rero namuhamagaye, ndamubwira ngo akira yinywe. Arangije jye nasubiye mu nzu. Ikibazo ni Ahubwo kimwe. sinamenye uburyo yagiye kumureba, uburyo basubiranye. Urumva rero, n'ubundi iyo uyimuha Keza hari akayinywa, byanga bikunde n'ubundi bari kuyisangira, cyangwa se yamwima yagwa hasi akavuga ati amaze kunywa ji araguye. Oya, none se amaze kunywa jus araguye, Keza yamenya anyweye iki? Ariko n'ubundi ntacyo yamenya. None se ko giye bambwiye ngo ni jus anyweye, ahita mu nda hahita hamurya. Rero Diane, nagira ngo nkubwire nyine ngo tururuke nkubwire. Dia, urabizi byose byose byanjye by'uriya muryango, byose urabizi ko tubiziranye, turi abantu ba turi babiri. None ko numvise nanjye ushaka kumpitana. Oya, none se Dia, reba ukuntu nkubise Numvise ushaka ibikanu biranyishe ahantu hose. Ibikanu Wangaraguye. ni umujinya nari Urumva? mfite. Nyine wari Ni ufite umwana pe. wanjye. Urumva, ariko mbabarira uce bugufi Dia, rwose ntabwo mfite umugambi wo kuguhemukira, ntabwo mfite umugambi wo kugira iki, wo kukugambanira cyangwa wo kuguhekura, urumva? Ni ukuri pe. Ahubwo uriya mwana ni ukuzajya unamubuza kugenda arya ibyo abonye cyangwa anywa ibyo abonye. N'ikindi gihe rega niyo hataba mu rugo, urabona ageze n'ahandi babimuha akabinywa. Buriya ntabwo ubibonye se? Wowe umuhane, umubwire uti: "Rero Keza, nujya n'ahantu ntibakaguhe, ntugapfe kurya ibintu utahawe Hanyuma n'umuntu." wari uje kumbwira ngo mpane umwana wanjye se? Oya, neje kuvuga ngo umujinya ushire, umwana turamushakira umutakire, sibyo? Ariko uceceke Diya, uzi ko nteje abantu koko? Kuguteza abantu nanjye ntabwo ari jye, ni umujinya. None Ariko usanze nyine umwana byose yagaramye. Barabimenye ngo urabivuga, ngo urabishyira hanze. Bamwe bari kuvuga ngo ese ngo ni ibiki ashyira hanze? Ko nanjye n'ubundi wavuze ngo nzibeshye, nanjye nkurikize abandi. Urumva, ariko njye nabivuze kubera inkoni wari umaze kunkubita zindembeje, nta n'uwabyumvishe. None bari kwibaza ibintu ushaka gushyira hanze. Nyine amagambo ni menshi, ariko Dia, Ni mbabarira ukuvuga pe, ntabona muzanahura, uzababwira uti Tuvuga ko ari amagambo y'abagore. Uzababwira uti iyo umuntu afite umujinya avuga byinshi. Mbabarira, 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 ni ukuri. Reka rero gusabye nkubwire imbabazi. Mado, ntacyo bintwaye kukubabarira, nta n'icyo bimbwiye. Oya, Icya mbere genda urebe uwo muti. Oshi, sinkureba, tujyane bawume wumve amafaranga banca paka umwana wanjye akira, kuko ndabona yashenjaguritse. Oya, oya, humura, arakira Diya, arakira pe, ni ukuri ko Imana arakira. Ubwo Ntiwabonye reka se ko iyi umuhaye ariya makara akaruka? Reka iyi nzira cyangwa hano ari nzamutse. Oya, oya, Tugende. Diya, mbabarira, ni ukuri. Ntabyo nzavuga, ariko nanjye uzamuvuza. Oya, nzamuvuza, ariko mbabarira Diya rwose koko, Mana yanjye.